Mabuja, uzi ibintu ukuntu bimeze? Bimeze se? Twari turi kwiganira ku Tambuka. Okay, sawa. Byose ni wowe, byose ni we. Si biki, ni iki mwari murimo? Kubera iki se? Mwese munashamira, muhagaze ahangaha murimo muraganira ibiki? Gusa warampemukiye pe, wari waramenyereje. Wowe na Shanel muhagaze aha muri Reka njye kuganira ibiki nkubwize bihuriye nuko ukuri. naraguhemukiye? Reka nkubwize ukuri, wari waramenyereje kujya tubikora. Mfite ubwoba bwinshi cyane, ariko windeba gutyo, mfite ubwoba ahandi ho ndi kujya nabitekereza nkatangira ngo byabaye. Bishobora kuba da, ntiwirangaraho bizaba. Ibaze igihe Paul azamenyera ko uriya mwana atari uwe, nditakoze nite no ku bya wamushinze. Muhaguruke mumvire mu biro nonaha, ndashaka amafaranga, mugize vuba. Ayo mafaranga ndayashaka, nyabona. Niyo mpamvu yashatse gusezera, burya yashaka gukora amafaranga y'abandi. Ndashaka amafaranga, mugize Utari vuba. Amafaranga z'abatuye. Sekibi, Sekibi we. None se patoro, kugeza ubu wowe nta kintu ubibonaho? Njyewe rero kugeza umunsi nta kintu na kimwe mbona, nta n'ikimenyetso mbona kimpamiriza ko koko ari byo, kuko bibaye ari byo, uriya mugore uba uriya aba atari musaza we, akaba ari ihabara rye, nk'uko mubivuga. Umva, reka nkubwize ukuri, byazaba intambara ikomeye cyane. None se? Yazaba intambara kuko yaba nyine intandaro yo gusenya urugo. None se patoro, ni njye jyenyine wabikubwiye? Bo hari n'usekereteri yarabimbwiye ejo bundi, yarabimbwiye ariko ndabipinga, navuga ni wasanga ari bya bintu by'ubugambo, kandi njye ntabwo nkunda gukunda ibintu by'ubugambo nk'ibyo ngibyo. Ubwo rero ndashaka kugira ngo menye neza ukuri nyako gufatika. Erega nta nduru ivugira ubusa. Niba uyu munsi ndi kuza nkakugezaho ikintu, sekireteri akaza akakugezaho ikindi, n'undi, wenda nitwe twagize ubutwari, hari n'ababitinye, hari n'ababitinye. Ariko twe nitwe twagize ubwo butwari bwo kubivuga, wenda kuko dushoboye kukugeraho. Hari n'ababihejeje mu matamatama badashoboye kuba bakugeraho ngo babikuganirize. Ariko nta nduru n'imwe ijya ivugira ubusa. Ubu rero ikibazo kiriho ni uburyo ndi bubize kubimenyamo, niyo mpamvu nicyo kibazo mfite kugeza uyu munsi. Kandi iyo abantu bazi yuko bari gukora amakosa, nabo bahindura ubundi buryo. Yego. Turaza gufatanya, nicyo tubereyeho, tubicukumbure kandi biraza kugenda neza. Mbo reka dukore akazi, reka dukore akazi gusa, ariko ikindi kandi, oya, nako ibindi turaza kuza kubivuga nawe. Komeza akazi, komeza akazi, ubwo turaza kureba ikindi kiri buze gukorwa nyuma. Murakoze. Sawa. Mugire akazi keza. Karibu. Yewega, yewega. Bimeze biti? Ni sawa. Uri mu bigeze? Hari ahantu ugiye kujya? Iya, hari ahantu ngiye kujya mu kanya. Aba Okay. Paul arahari se? Paul arahari? Ntabwo ahari. Okay. Ni amahirwe nyine. Ni amahirwe. None se ko nta gikapu uzanye? Igikapu? Ndasubira kujya kugifata. Gusa nari nkumbuye hano hantu. Nari nkumbuye Rero nkubwire Deo. Uburyo hahumura. Gabanya, utangiye kuvuga ibyo bintu. Urabona ko ugarutse aha ngaha. Ndashaka, urabona ko nakubabariye, ndemeye uragarutse. Urumva? Ndabigushimiye rwose. Ndagira ngo ikintu cyo kumva ko kongera ikintu cyo kongera kuryamana aha ngaha mu rugo ukibagirwe, wirebe iruhande cyangwa umbwire niba ugifunze umutwe, sibyo? Ikintu cyo kuryama aha ngaha ukibagirwe, ikintu cyo kuryamana muri ofisi nacyo ukibagirwe. Icyo ni igihano kabisa. Icyo gihano ntabwo nagishobora, nshakira ikindi gihano. Oya, ugomba ubishobore, sino mva oya. Ubu se ugiye kuvuga ko tutazongera kuryamana? Aha ngaha mu rugo, never, ntabwo bishoboka. Aha ngaha mu rugo niyo condition ya mbere nshaka kuguhereza. Aha ngaha mu rugo ubyibagirwe, kuko sinshaka, umva, sinshaka ibibazo pe. Yego, nayo nari ngukumbuye, numvaga kuba utari hano mu rugo, numvaga hari ikintu kiri kubura. Ariko niba hari icyo ushaka ko dukora, tujye tureba ahandi hantu tujya, ariko muri uru rugo rwa Paul simbishaka, muri ofisi simbishaka. Urumva? Icyo ni Ihangane igihano nyine. ni ukuri. Ariko buriya rero hari ikintu utazi. Buriya kujya muri lodge biroroshye kugufata kurusha uko twabikorera hano cyangwa muri ofisi. Oya, biramaze. Kuko ahantu Aha ngaha uri mu kujya rugo ntabwo uzi ikibazo ngo hano ni mu uri rugo kugukurikira. Uko umutima uteye. Nose nk'ubu ngubu kuki tutabikora? None siporo arahari? Paul ntawe uhari, ariko usiyobewe ko uzi ko n'umukozi ko ashaka no kubimenya. Oya, umukozi dushobora kumutuma, tukamutuma ahantu kure. Ubu se umukozi tumutumye Ikibazo rega tumutumye- wowe uramenyera. Eh? Uramenyera, nshobora kubikwemera uyu munsi ugahita wumva ko ngo kuki se byagiye wabyemeye, kuki se twabikoze ntibadufate, oya. Cyagihe umukozi ko twamutumye Nyabugogo, sibyo? Ntiyasanze twabishoje? Ese ubundi tuberetse aha ngaha twabiki? Sha, sinzi niba nzabishobora, ariko nta kundi. Urumva, nizere ko mufite rwose naguhaye umwanya wo kubitekereza, kuko urabizi ko twavuye hariya nta mwanzuro. Ibintu bimeze Ariko biriya bite? bintu Bimeze biteye bite ko njyewe nshaka ubwoba. ko ibi bintu biva mu nzira? Deo, biriya bintu byo kwica umugabo wanjye ko numva binteye ubwoba. Ubu se twabikora dute, mu buhe buryo, ku buryo bya Yesu we! Ariko uhita ufata umwanzuro utinze ni ukubera iki? Ariko kiriya kintu kiragoranye, ntabwo ari ikintu cyo guhubukiraho. Ariko byibuze ujya utekereza, Paul aramutse mbikubye inshuro zingahe? Nanjye byo nabitekerejeho. Hitamo kimwe. Amafuti yanjye Hari yose. ukwica Paul, sibyo? Cyangwa se hari uko Paul ashobora kumenya ibanga, akamenya ko uriya mwana atari uwe. Uhitemo bibiri, cyangwa se niba bikunaniye, mu burenganzira njyewe ngende mbishire hanze. Ubishira Noneho hanze. turebe urupfu uzapfa uko ruzarumeze. Fata umwanzuro. Uko tugenda dutinda ni kuri uriya mwana ari gukura, dutinda niko Paul nawe ashobora arega. Reka nkubwire, reba nk'uriya mukuru wawe, uriya mukuru wawe rwose. Reka nkubwire, njye ahubwo ndumva ku bwanjye, ndumva mbere yo kwica Paul twakwicura mukuru wawe. Yewe. Cyangwa se reka twice Paul, mukuru wawe tuzamwice nyuma. Noneho ndumva mvuze n'icyo mvuga. Ukora mu muryango wose twaba tugiye kumara kuzikoro hejuru y'amafuti yacu, Umuntu tugenda wese, guhinduka bicaye. Reka nkubwize ukuri, umuntu wese uzi Oya. iri banga Oya. agomba gupfa. Kongi umenye, ntabwo azi ko uriya mwana atari uwa Paul, ibyo ntabyo azi. Eh, ntabyo azi? Oya, ibyo Ubwo ntabyo azi. ararokotse nyine, ubwo ararokotse. Bazazira kumenya amakuru. Umuntu wese iri banga uzi ko uriya Ahubwo mwana se ko utari atari uwa kumbaza, ukoresha ejo bundi yaraje agera ahangaha, Paul atangira aramundegera. Aravuga amakosa yanjye, ko ari amakosa yanjye. Arangije batangiye kumubaza ngo mbese ngo ubundi ngo amakuru y'uriya musaza wanyu ngo bimeze bite? Umva, mama Jones ko yaragiye kumubwiza ukuri, yaratangiye ngo umva ngo mubwize ukuri, ngo njyewe urabizi ngo sinyagire ibyo kubeshya, umva nkubwize ukuri, ngo ukuri wita musaza wacu agiye kubivuga. Umva ko ari Ubundi reka kutubaye. nkubaze, mama Joan afite abana bangahe? Amajona. Afite Joanna nandi? Amaze kugira babiri, ariko undi ni mutoya. Okay. Hari impamvu nkubajije, dukomeze. Ugira imipangu myinshi kutayimbwiye gusa nyine numva nyine Komeza ukuntu gusa. byagenze nyine kutegura amatsiko. Mbona neza umugore arakameje agiye kubivuga, umva umutima warandiye, mbura ahantu ndigitira, umva umwe aricaye undi yicaye ahangaha, mbura ahantu nyura, ndavuga mbigenze nte, ndavuga ati karabaye, Paul arabimenye. Umva uzi urakoze. Mbese ndwara mu nda haramfashe, icyuya kiraza, inyota Wahise urwara iraca. mu nda cyangwa wahise wirwaza mu nda? Mbese nirwara. Urakoze cyane, urumva ko utangiye kumenya ubwenge. Nirwaza mu nda, icyuya kiragica, umva ngira amahirwe mba ndokotse urw'uwo munsi, ariko nahise mvuga ati uko byagenda kose ikindi gihe sinzi ko nzarokoka. Twice Paul rero mu buhe buryo? Tubikore dute? Mbwira. Nshaka abantu bamwice cyangwa se tumwice mu buryo bwo kumuroga. Ubwo niwe urahitamo, ko njyewe mfite abasore rwose Oya. baba bari mu kazi. Usa abantu waba ubizeye icyo se ubashatse ntibamwice, wenda bakagira uko bamuvugisha. Reka dukoreshe uburyo bw'uburozi. Uburyo bw'uburozi, uranshyigikiye? None se najya kugira ngo mfe? Nta kundi nyine, nta kandi abimenye ibyo nanjye yangirira nabi, nta kundi nyine. Nta kundi. Paul agomba gupfa. Paul we, wihangane. Umva, ni ukuri uko mbigenza n'ubu ngubu ndikumva sinzi ese ubu nta bundi buryo Ihangane. twabikoramo. Ubwo nyine ikuzimu baramwakiriye, agiye guserebura, niko bimeze. Serious, sibyo? Tugomba kumwica. Ariko mu ibanga rikomeye. Okay, noneho igisigaye ni ukumenya ibintu birakorwa ryari, urumva? Ibintu birakorwa gute? Ubwo rero Icyo igihe kintu nta bantu nziranye nabo bakora ibyo tugitekereze. bintu, ubwo nyine nawe uzabikora. Nta kibazo, uko ngenda ndashaka ko ibi bintu byihuta, uko ngenda ntinda niko ngenda ntakaza amahirwe, sibyo? Kandi niko nawe ugenda ugira ute, usatira Umenyekana. usatira urupfu. Akaba yamenyekana. Sibyo se? Buriya ntabwo watetse? Ibiryo birimo. Ndawushakingira, ndashonje byatari, ndashonje. Ahantu rero nabaga, ni mu basore sha, ingegera gusa rwose. Reka, ndi kubibona byo wa mugani wari umaze kunanuka. Ngaho ngirira vuba sha, ni turye. Paul we ugomba gupfa. Yes. Turafite irahagaze. None ndashaka kubaza, harya Deo yaje ku itariki zingahe? Aza muri kampani cyangwa hano mu rugo? Ndaza muri kampani zo mu kazi. Ubu ndabyibukara, kereka ngiye nkareba muri modoka imwe, ntabwo nibuka neza itariki. Icyo gihe yavuze ko ababyeyi bawe Se ko mbona ufite ubunebwe cyane? Ndananiwe. Mwananiwe. Ababyeyi be harya baba hehe? Ababyeyi ba Deo? Chérie, sinakubwiye ko baba muri Congo? Muri Congo. Harya muravukana ku babyeyi bombi? Oya, si mbajije bya Deo cyane. Deo ntabwo hasi, sinabikubwiye, ntabwo ubyibuka? Mba nabyibagiwe, mba nashaje. Harya bambwira ngo iki? Nakubwiye ko ba mama bavukana. Ni mama we ni mukuru wa mama, ni musaza wanjye nyine kwa mama wawe. Oh, okay. Bo. Sasa hari ikintu nshaka rero. Ndashaka Deo kongera kumwongeza umushahara. Kandi mbabaje. Urababaye ari nk'ishuri. Iyi nimero se kandi ni iyande ko mbura ntayizi? Mwitabe nyine mwumve. Ncamwihorere. Mwitabe. Ndabona ntayizi pe. Yemwe mwire. Mwiriwe neza. Amakuru? Ni meza. Iyi nimero ko na yawe ni umuntu w'umusore, nkaba numva wari umubyeyi. Yego, simbizi, ahubwo se ubu ntushobora kuba wibeshye nimero? Oya, ntabwo nibeshye nimero, umusore wayimpaye ni mupfumu rega. Mupfumu? Sekibi, sekibi we.